reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tugushimire ko ukomeje kutwereka ko mudukurikira. Kuri ya gahunda yacu kugezaho ubusobanuro bw'amazina, tugeze ku izina Philippe cyangwa Philippe. Philippe ni izina rihabwa abana b'abahungu rikomoka muri rw'ikigereki ku ijambo Philippos bishaka gusobanura ukunda ifarasi. Ni izina ryandikwa ku buryo butandukanye bitewe n'ururimi cyangwa aho umuntu aherereye, ariko inkomoko n'ubusobanuro ubwo ngubwo. Ni umuntu udapfa guseka rero, ukunda kuba ari wenyine, ufata umwanya wo kwitekerezaho, agakunda gutembera, akirebera ibintu bitangaje biri hirya no hino Imana yaremye. Philippe kandi ni umuntu wiha imirongo migari akaba ari yo agenderaho. Yigiramo impano yo gutekereza ikintu runaka gishya, akagihimba kandi akakibyaza umusaruro. Philippe kandi ni umunyamwete uterwa ishema n'ibyo arimo. Yihangana kandi ashobora kugira amahane kuko umujinya we uba hafi. Philippe kandi usanga ari umuntu udakunze kuvuga, uhora atuje kandi ugira ibanga, ariko uzi kwirwanaho ku buryo utapfa kumurenganya. Uburyo abaho nibwo abo butagaragara neza mu maso y'abandi, baba yumva bumunyuze bunamushimishije, ariko bituma abandi bamubona nk'umuntu utandukanye kubera ko aba atavuga byinshi kandi rimwe na rimwe akigunga. Philippe kandi abashaka kumara umwanya munini atuje ari ahantu ha wenyine, akitekerezaho kandi akumva bimuhaye amahoro. Philippe asesengura ibintu byose kandi akunze kurangwa n'inseko y'uburyarya, iyo abona ari ngombwa ko aseka cyangwa se hari ikintu ashaka kukwemeza. Philippe kandi kubera ukuntu azi ubwenge, akunda kugira inshuti z'abahanga cyane cyane baganira ku bijyanye n'ubumenyi ahantu hatuje badasakuza. Philippe abagira amagambo make, ariko agakunda gutega amatwi abandi akabigiraho ibintu bitandukanye. Iyo akiri umwana, Philippe usanga ari wa mwana bita akamarayika gato, kubera yuko aba atuje kandi atarushya anicecekeye, ku buryo umusizi ushobora kumusanga aho wari wamusize nta kintu arabihinduraho kandi yiturije. Ababyeyi ba Philippe baba bagomba kumuba hafi igihe akiri umwana, bakamwigisha ibyiza byo kubana n'abandi, bakamwereka ko kubana hamwe n'abandi hari ikintu ashobora kubigiraho cyaruta kwigunga mu mibereho ye. Philippe kandi nubwo adasabana cyane, akunda abantu, abasha no kubarengera, akanabarinda iyo ari ngombwa. Dushoje rero dusuhuza abantu bose bitwa ba Philippe, tunabifuriza amahoro y'Imana. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamyito kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.